kaduhuza we kaze kuperu rege Rwanda umuteka nusakare mu Rwanda we kaze kuperu rege abagore ba Nyaruguru bahize kutazatesha gaciro wakabasubije ahubwo biyemeza kuba kwisonga mu mpinduka nziza ziganisha kwiterambere abagore bari mu rugaga rushamikiye ku muryango FPR inkotanyi mu karere ka Nyaruguru bo babyumvise mbere maze bahiga kuba umusemburo w'impinduka nziza ziganisha ku Rwanda twifuza uyu munsi bigezweho birivugira kandi ibikorwa birakomeje mu nkingi zose haba mu bukungu imibereho myiza n'imiyoborere myiza n'ubutabera Urugaga rw'abagore rushamakiye ku muryango FPR inkotanyi mu karere ka Nyaruguru twakoze ibikorwa byinshi bitandukanye twubakiye imiryango 28 yari idafite amacumbi yo kubamo twaremeye abagore 24 bari bafite amikoro make igishoro cye ya 2,400,000 muri gahunda ya 100 women twafashije imiryango yabanaga mu makimbirane kuyasohokamo twarwanije kandi dukumira ihohoterwa rikorerwa abana ndetse dufasha n'abangavu gusubira batewe inda gusubira mu buzima busanzwe abo bangavu bafashijwe mu gusubizwa mu mashuri abandi bakorerwa ubuvugizi bigishwa imyuga ndetse bahabwa n'ibikoresho bitandukanye uko bafasha kwiteza imbere izo gahunda zose rero twazigezeho twifashishije gahunda y'umugore mu cyerekezo 2050 kandi nanone twafashijwe muri izo gahunda n'ibiganiro byanganiriza mu byeyi mu rwego rwo gukumira ihohoterwa ndetse dukoresha n'ibiganiro byo bya tripororusi guhuza no kuzuza neza inshingano z'inyabutatu ku bashakanye ndetse n'abana inshingano z'urugo inshingano z'ubyeyi inshingano z'iterambere ry'umuryango ndetse n'igihugu muri rusange abagore bibumbiye mu rugaga rushamikiye ku muryango FPR inkotanyi mu karere ka Nyaruguru batangije gahunda ya 100 women yafashije abagore gushyira mu bikorwa imishinga yabo abagiye mu buhinzi ubworozi bw'umwuga ubucuruzi buciriritse n'ibindi uyu munsi barashima uruhare aba bagore bagize kugira ngo imishinga yabo ibashe kugenda neza twaceye tugatekereza tukareba tukabona ko tugomba kuba natwe abafite aho bageze baremera bagenzi babo kugira ngo tuzabashe kugera ku iterambere twese nta usigaye inyuma rero twaregeranye amafaranga twakoresheje kugira ngo turemere abavandimwe bacu hanjye ngo y'imari yari irimo ubwo twebwe ubwacu twakoze mu bushobozi haba ngo ariko ni gute nimba hari abagore bari mu nzego z'inama y'abagore abari mu nzego z'umuryango FPR inkotanyi mu rugaga rushamikiye ku muryango FPR inkotanyi tutagira uruhare natwe ngo tugaragaze imbaraga dushingiye mu gufasha perezida wacu waduhaye ijambo tuzamure bagenzi bacu basigaye inyuma twaregeranye rero duteranya amafaranga make make ashoboka ariko tuza kubona ubushobozi bwo kubasha kuremera abagore mu karere kacu ka Nyaruguru nari mbayeho nabi ndi umupfakazi ntagira ikintu gitunga abana nta sambu ngira icyo gihe abana ntibigaga nanjye ubwanjye ntako nari meze nta mwenda nagiraga nta gatambaro nk'abandi babyeyi nta muri make nta kintu narindiho nta nakinzunya ariko ikintu cyambabazaga cyane nuko abana hanini batigaga kubera ubuzima bubi ubwo rero se wabo yari pfuye kera nta wari uhari no kugeza kuri no saha ubwo nyine byahuriyemo kugira ngo ndye byari ibintu bingoye nacaga icyarire nta mwenda nagiraga n'abana ntibambaraga ubundi abana nanabonaga rimwe na rimwe kubera ko babaga ku muhanda hari bamaze kuba tugegera nyine twirirwa ku muhanda nkaducyura nijoro vuga nti nta kundi nabona mbigenza nibaze baryame byari uko nyine bari ubuzima bubi muri make 100,000 dushora mu mushinga w'amasaka ndacuruza ndunguka mu nyungu nguramo umurima nubakamo igikoni abana bajya ku ishuri ngura iniforume ngura inkweto ubu abana bariga ubu kugeza kuri no saha mbese nta kibazo dufite nta nakinzunya umurima nawuguze amafaranga 50,000 ayo mafaranga ntarayabona nari ndi mu bukene bukabije twabaga mu nzu imwe itagira igikoni najyaga mu ntambwe mvuye mu kiraka nshinshura amafaranga yo gukora ikiraka nkiziga mu mugabane umwe nta ntebe twagiraga zo kwicaraho n'akameza ndetse nta n'amatora twagiraga bampaye igishoro cy'100,000
ibyo nagezeho na ubundi umushinga wanjye wari wo gucuruza amamera ngakora amamera aryoshye meza akabona isoko mbifatanyijemo n'umutware wanjye n'umwana tuba kumwe hangaha maze kunguka naguza karima k'ibihumbi 80 ndongera ndacuruza ngurya ihene tuza gutekereza rero tubona nta gikoni dufite muri amafaranga turacuruza nabwo twubakamo igikoni turicara n'umutware wanjye tujya inama y'ukuntu twakongeraho icyumba cyo gucururizamo tukagura umushinga tugakomeza tugakora ku gikorwa cyiza nkoreye nanjye nituye 10,000 mbishyira kuri konti kugira ngo bazashyigikire undi mudamu bazatora nayashyize ariko kugeza kuri iyi saha mbasha gukora intambwe dore ngo utu dutabona izigamiramo utu twose ni utwanjye ubu nizigama hano muri aya matsinda mfitemo udutabo 2 iri tsinda naryo aha nizigama 2,500 bya buri cyumweru hano nkizigama amafaranga 1,300 bya buri cyumweru imigabane ine irimo urayibona nagerageje gufunguza sako ubu ngira konte iyo ntaragura amasaka cyangwa hari n'akandi kantu nungutse ndagenda ngashyira amafaranga kuri konte yanjye amafaranga akagira umutekano hajya nkuraho ayo dukoresha n'umutware wanjye n'abana dukemura ibibazo by'urugo noneho rero ikindi kiyongeyeho mfite n'akandi gatabo ka nako nizigamiramo imigabane ine nako aha ni muri mu bafite ubumuga naho ndizigama muri nidoro imigabane ine ya buri cyumweru ubwo ni ukuvuga ngo hano hombi nizigama 3,800 bya buri wa kane hano nkizigama 1,000 cya buri cyumweru buri wa mbere muri nidoro hari n'umwana aha ngaha wacu dufatanya gukora umushinga ugura amasaka akayavomera akinika nawe buri cyumweru mwizigamira amafaranga 2,000 mu mibereho myiza abagore bahize kurandura burundu ibibazo byugarije imibereho myiza y'abaturage maze bimakaza isuku binyuze muri gahunda zo gukorera mu matsinda amazi arakurungirwa kubaka udutara tw'amasahani akarusho kaba kubakira amazu abataragiraga aho babo nahuye n'ubuzima bugoye cyane nahuye n'ikibazo umutware wanjye akora indwara yo mu mutwe atwaye indwara mu mutwe rero tubaho nabi nzahita yisenya ntaho tutaraye imvura yaratunyagiye mbega ntaho ntagiye gucumbika aho bacumbikiye aho banyirukanye kirwa nyirukankana ku gasozi nkiruka nari mfite akana k'imyaka n'umwaka n'igice akaje kunyasa nkiruka ngenda ncumbika hariya hepfo ku mugabo witwa Cyiza Paul inzu idakinze ahantu mu bipimo idakinze nta na kugi nta na gadirishya inzu nayibaye n'igihe kirekire nyibamo ariko abana bamwe babanza baratorongera hari uwagiye Bugande abandi bajya Kigali abato abakuru abaze kujijuka ubwo mva kuri uriya hariyaho nashatse mu mudugudu wa Nyamirama naje nsa n'uyu mwenda kubera kurara ku ijoro aranshumbika bakanyirukana aho simbukiye ati ntutegere imbere uragira ngo uje kutwicisha byanze bikunze yari umuntu ufite amahane ugendana n'umupanga ubu ndashima Imana ndashima ubwo abagore rwafashije na leta yafashije bampa inzu ubu ngubu narishimye cyane naranezerewe ndavuga ati niyo napfa najya mu ijuru kubera yuko n'abana banjye n'abatorongeye n'abashatse babona aho baza bakaba abakobwa babyariye iwabo baregerewe bafasha kwisanga mu muryango nyarwanda abagore bibumbiye mu rugaga rw'abagore rushamikiye ku muryango FPR Inkotanyi ntibahagarariye aho ahubwo banabahuje n'abafatanyabikorwa banyuranye maze bigishwa imyuga ndetse bahabwa ibikoresho kugira ngo bihangire imirimo uyu munsi batangiye gukira igitifaranga mu rugo barampangayikaga bamwe bakanambwira ngo nimbakurira ibyo binyendaro mu rugo nyine nari impangayitse numva nta mahoro mfite ndi umutayeri ndabona isabune nkabona amavuta murare yaragarutse rwose ubu ngubu aho twaboneye ubushobozi bw'imashini tubasha kubona amavuta y'abana tukababonera n'igikoma urugaga rw'abagore rushamikiye ku muryango FPR Inkotanyi kandi rwagize uruhare mu kugabanya imvune abagore bagiraga mu mirimo yabo ya buri munsi
maze ku bufatanye n'abafatanyabikorwa banyuranye hatangwa imbabura za cana rumwe zifasha mu kurondereza ibicanwa, bityo abagore batandukana n'imvune bagiraga kenshi zo kujya gushaka ibicanwa. Ubukangurambaga bwo kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina, urugaga rw'abagore rushamikiye ku muryango FPR Inkotanyi, rwabishyize imbere maze imiryango yabanaga n'abirabireka indi sezerano byemewe n'amategeko. Uyu munsi baramahoro warabyihoreye, ubu niyo agiye kuniya abo akabonye akagenda kagakorera arampa nkahahira abana, ariko rimwe rimwe nyine kubera ko abaka ariho bakabonye kuko nta kazi kariho. Cyari uyu munsi kubera kuri uyu munsi tubanye neza kuko ntiyo ntagiye mu kazi dakora urebana ubansanze ndimo nkora ndi muhira ndi murebana kuko nabonaga nubundi iyo uwo mujyango utazamo no kugira twari kugera kwirwa turwana buri munsi, ariko ubu ngubu mwarakoze cyane rwose umuntu yabashimira pe nuko mwarakoze kuko no mubana nta kibazo kiharu niyo ngiye kurikorera nkagenda ndaza n'uyu nawe yaribona akampereza tugenda uhahira abantu. Ibi byose byagiye uruhare n'abayobozi b'urugaga rushamikiye ku muryango FPR Inkotanyi ku nzego zinyuranye z'akarere ka Nyaruguru. Baratubwira uburyo bakoresheje bwiganjemo udushya twinshi kugira ngo bagere ku mihigo uyu munsi. Tukaba rero dushimira umuryango FPR Inkotanyi ku isonga Nyakubahwa Paul Kagame wahaye abagore urubuga rwo guhurizamo ibitekerezo kugira ngo babashe kugaragaza ko bashoboye kandi koko barashoboye. Turashimira n'intore z'umuryango mu karere ka Nyaruguru indashyikirwa. Abagore ba Nyaruguru babaye indashyikirwa koko, bahize kutazatezuka ahubwo biyemeza kuguma mu ngamba. Umugore ubereye u Rwanda amaboko yararukorera. Dukorane umurava dutere imbere. Abanyarwanda ni bwo buzaduhuza we.